Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nshimiye Imana kubw'akanya keza nanone naye gusangira ijambo ry'Imana namwe. Haleluya. Ndizera yuko muri buhabwe umugisha kandi ndasengera buri muntu wese uri bwumve kino cyigisho, uri bwumve buno butumwa, hagira ikintu ukuramo. Ndasenga kugira ngo umwuka w'Imana abane natwe, abane na buri muntu wese uri bwumve, kugira ngo hagire ikintu umwuka wera kuganiriza. Icyonzi cy'ijambo ry'Imana ntabwo rijya rimanukira ubusa. Hari umuntu ryamanukiye, hari umuntu Imana ishaka kuganiriza muri aka kanya. Rero reka uhabwe umugisha, Imana ikuganiriza. Imana ishimwe cyane. Hari ijambo Uwiteka Imana yashize ku mutima wanjye nshaka gusangira namwe. Ni ijambo nahaye umutwe uvuga ngo emerera imbaraga zawe zikore, cyangwa se reka imbaraga zawe zikore, sohora imbaraga zikurimo zikore. Ndashaka kukubwira yuko umuntu wese Imana yaremye hari ibanga rimurimo. Nta muntu Imana yapfuye kurema by accident, nta muntu Imana yapfuye gushira muri iyi si nta mpamvu. Ndashaka kukubwira ngo igisubizo cy'ubuzima bwawe, cy'ibyo ushaka byose kiri muri wowe. Hari imbaraga zihishe mu buri muntu wese, ariko ikibabaje ni uko bamwe tutazisobanukirwa, tutazimenya ngo tuzikoreshe. Haleluya. Imana yagiye kukurema, kugushyira muri iyi si, yari izi uko isi iteye, yari izi ko ibi bihe bizabaho, yari ibizi yuko igihe nk'iki kizagera, ariko yakubitsemo imbaraga zizashobora kukubeshaho no mu bihe nk'ibi, utaneshejwe kandi udatsinzwe n'umwanzi. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Rero ndashaka kuvugana n'umuntu uri iyo ngiyo hose aho uri. Ndashaka kukubwira ngo hari imbaraga zikurimo. Niba utarazisobanukirwa, igihe tangira kwirebaho. Ikitwica kenshi, amaso yacu tuyashyira ku bintu byo hanze, tuyashyira ku bintu byo hanze, ndavuga ku bintu bitari muri twebwe, ndani muri twebwe. Amaso yawe ukayashyira ku bintu udafite, wenda ugatangira kuvuga se nta kazi mfite, nta n'ubuzima buraho bufatika mfite, nta miryango ihambaye mfite, wenda reba n'iki gihe turimo ukuntu kimeze, nzabaho gute, nzashobora gute. Ariko ndashaka kukubwira yuko utaribaza ibyo byose, banza wirebe, banza utekereze, wibaze se Imana yanshizeho ibizi ko ibi ngibi bizabaho? Yego, yagushizeho, yakuremye, izi kuzabaho no mu gihe nk'iki. Rero impamvu yatumye Imana yizera cyane ikakurema ikagushyika n'ukuntu igukunda cyane, ikakwemerera kunyura mu bihe nk'ibyo urimo kunyuramo, nuko yari izi ko muri wowe yabitsemo, yashizemo imbaraga zishobora kunesha no mu gihe kimeze nk'icyo ngicyo. Haleluya. Rero ndashaka kukubwira, nanjye nibwira mu kanya nk'aka, cyane cyane mu gihe nk'iki turimo isi yose, abantu benshi barimo kwibaza ibibazo, abantu benshi barimo kugira ubwoba, abantu benshi barimo kwibaza se bizagenda gute, se amaherezo ni ayahe? Ndashaka kukubwira ngo igisubizo kiri muri wowe. Imbaraga z'igisubizo, imbaraga foundation y'igisubizo ushaka iri muri wowe, kuko iyo twasohoye imbaraga ziri muri twebwe, zihura n'ubushake bw'Imana, zihura no gukora kw'Imana, hakagira ikintu gikoreka mu buzima bwacu. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Nshobora kukubwira imbaraga se ukibaza ni izihe mbaraga mfite? Akenshi imbaraga zikora ibintu bifatika n'ibintu bikomeye ni imbaraga z'ibintu bitagaragara, dukunze kudaha wenda agaciro cyangwa kwitaho cyane. N'ijambo ry'Imana riratubwira ngo mwite cyane kuri ibyo bintu bitagaragara. Mu Mubwiriza ngira ngo 3 niho havuga ngo mushire imitima yanyu kuri ibyo bintu biri hejuru, ibiri hejuru, aho Yesu Kristo ari, aho yicaye iburyo bwa Data. Imana ishimwe cyane. Hari ijambo nshaka kusomaho riri mu Itangiriro ibice 2, uhereye ku murongo wa 5. Reka duhere ku murongo wa 4. Itangiriro ibice 2 kigiye guhera ku murongo wa 4. Iyi ni inkuru yo kuremwa kw'isi. Haleluya. Hano hari ahantu muri ijambo, hari ahantu hanezeza cyane. Imana imaze kurema ijuru n'isi, kurema ibintu byose yaremye, hari ijambo ritubwira hasi yuko uhereye kuri uyu murongo wa 4 ngo uko niko kuremwa kw'ijuru n'isi ubwo byaremwaga ku munsi Uwiteka Imana yaremeyemo isi n'ijuru. Umurongo wa 5, kandi akatsi kose ko ku gasozi kari kataraba ku isi, n'ikimera cyose cyo ku gasozi cyari kitaramera,
kuko Uwiteka Imana yari itaravuba imvura ku isi. Hano hantu ndahakunda unyumve neza mwene data. Kuko Uwiteka Imana yari itaravuba imvura ku isi, kandi nta muntu wariho wo guhinga ubutaka. Ariko igihu, hano hantu ndahakunda, umurongo wa 6 niho nshaka kuvuga cyane. Ariko igihu cyavaga mu isi kigatosa ubutaka bwose. Uwiteka Imana arema umuntu mu mukungugu wo hasi, imuhumekamo mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo buzima. Umurongo wa 8. Uwiteka Imana akeba ingobyi mu Edeni mu ruhande rw'iburasirazuba, ayishiramo umuntu yaremye. Uwiteka Imana imeza, haleluya. Umurongo wa 9 naho uhumve cyane. Uwiteka Imana imeza igiti cyose cy'igikundiro cyera imbuto ziribwa, imeza igiti cy'ubugingo hagati muri iyo ngobyi, imezamo n'igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi. Haleluya. Mana ishimwe cyane. Ndavuga ku mbaraga zihishwe muri wowe, imbaraga tugira akenshi nitumenye kuzikoresha, tugatinda ahantu, tugatinda mu bibazo, tukagira ubwoba, tugahangayika, tukabaho mu buzima tutakabayeho. Kubera iki? Kuko tutasobanukiwe aho imbaraga ziri, tutamenye gukoresha icyo dufite. Uribuka Imana ibaza Mose ngo nageze ku nyanja itukura ngo ese ufite iki? Haleluya. Akenshi imbaraga z'Imana ziba zirahari, Imana irakora, ariko ikoresha nicyo providing, icyo twayihaye. Iba ikeneye igikoresho, ikeneye izindi mbaraga. Hari ijambo riri mu Befeso 3, hari ijambo riri mu Befeso 3:20, ibice 3, umurongo wa 20, rivuga ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose, nk'uko imbaraga zayo zidukoreramo. Haleluya. Hari imbaraga zayo zidukoreramo. Iyo twazisobanukiwe rero tukazisohora, nizo mbaraga ndimo kuvugaho muri aka kanya. Hari imbaraga z'Imana zikorera mu bugingo bwawe, yazigushizemo. Haleluya. Irabizi ko zifite, niyo mpamvu ikwemereye ukabaho mu mibereho uriho kandi ntigire ubwoba. Kuko kubera iki? Irabizi ko muri wowe habitsemo ibanga ry'imbaraga. Zizamutse izo mbaraga zigasohora, ukazikoresha, zigahura n'imbaraga z'Imana n'ubushake bw'Imana, ikintu gikomeye kirakoreka mu buzima bwawe. Haleluya. Mana ishimwe cyane. Nta muntu Imana yaremye idafite ikimuhaye. Hari ibanga ufite, hari ibanga mfite, hari inkomoko y'imbaraga mfite muri jewe. Iyo nazikoresheje, Imana nayo ikamanuka, ubushake bwayo bugahura n'imbaraga zayo zinkoreramo. Haleluya. Hari ibintu bikomeye bikoreka mu buzima bwanjye. Mana ishimwe cyane. No muri iki gihe turimo gusenga, turimo ku isi yose uko bimeze, mwana w'Imana aho uri hose, ndashaka kubwira ngo ubigizemo uruhare, ugasohora imbaraga zawe ukazikoresha, nanjye ngakoresha izanjye, n'undi akamenya ize akazikoresha. Hari ibintu Imana yiteguye gukora cyane, ngo ibasha gukora cyane ibirenze ibyo twibwira ndetse n'ibyo dusaba, ngo bitewe n'uko imbaraga zayo zingana zidukoreramo. Haleluya. Rero reka nsubire ku ijambo nari nsomye mu itangiriro. Twabonye ngo Imana yari imaze kurema ijuru n'isi, imaze kurema, ishizeho umucyo, itandukanyije inyanja, imisozi n'iki. Ariko kuri uyu murongo baratubwira ngo isi, ubutaka bwari bwumye, nta kimera na kimwe kirameraho, nta katsi na kamwe ku gasozi gahari. Mu yandi magambo, Bibiliya y'Icyongereza bisobanura neza yuko ubutaka bwari bwumye, buraho, ari nta kintu kiriho, nta bimera bihari, nta biti biriho, nta mbuto ziteweho, nta ndabyo ziriho. Mbese ubutaka bwari bwumye, buraho. Ngo kubera iki? Kuko Uwiteka Imana yari itaravuba imvura. Haleluya. Nta n'umuntu wari uhari icyo gihe kugira ngo ahinge ubutaka. Ndashaka kukubwira ku ruhare rwawe nanjye dufite mu gukorwa kw'ibintu bimwe na bimwe. Haleluya. Ndetse byose, iyo ugize uruhare ugakoresha ubwenge n'imbaraga n'amahirwe n'ibyo Imana yagushizemo, hari ibintu bikorwa. Mana ishimwe cyane. Ndakunda cyane uyu murongo wa 6 ngo ariko igihu cyavaga mu isi. Haleluya. Cyavaga mu butaka.
bwa butaka butose. Ubutaka bwaricaye buravuga se tuzahereza hehe, tuzaherera hehe dutegereje Imana kivuba imvura. Uzi impamvu Imana itavubye imvura ako kanya? Haleluya. Gahunda y'Imana yari iyo gukora iyo ngobyi. Gahunda y'Imana kuri ubwo butaka yari ugushiraho ibyo biti by'igikundiro n'imbuto. Haleluya. Ariko hari impamvu Imana idahise ivuba imvura. Kubera iki? Yari izi ko ubutaka, ndani mu butaka harimo igihu. Oh haleluya. Icamo gasobanukirwa igihu kiri mu buzima bwawe, ukacyemera kikazamuka buri munsi, kigatosa ubutaka bwawe. Bwamara gutoka Imana igatera imbuto. Oh haleluya. Ibyo byose dusengera, ibitangaza dushaka, ubuzima bwiza dushaka, umutekano dushaka, nizo za mbuto, niyo ya mirimo igaragara. Ariko hari ahantu ituruka hatagaragara, iyo twahasobanukiwe tukahakoresha. Oh haleluya. Ngo ubutaka bugira inama, buravuga se nzaguma aho ngaho numye pe gusa ntegereje. Bwemerera igihugu, ngo igihugu cyavaga, ndashaka wumva iryo jambo, cyavaga mu butaka. Oh haleluya. Cyavaga mu isi kigatosa ubutaka bwose. Ni ukuvuga ngo ntabwo cyavuye, ahubwo cyavaga. Ni ukuvuga ngo cyavagayo buri munsi. Nawe hari imbaraga wazamura buri munsi. Isengesho ryawe nturisuzugure. Harimo imbaraga mu magambo yawe watura, hari imbaraga mu kwizera kwawe n'ugusohora. Icyo ni igihu, cyemerere gisohoke buri munsi. Nigisohoka buri munsi, uko gisohoka, uko kizamuka, niko gitosa ubutaka bwawe. Haleluya. Igihu cyavaga mu isi kikazamuka, ngo maze gitosa ubutaka bwose. Imana imaze kubona ubutaka bwasobanukiwe icyo gukora, oh haleluya, bwamaze guto, kuko bwari bufite igisubizo muri bwo. Isi yari ifite igisubizo, ubwo butaka bwumye, igihu cyo kubutosa cyari muri bwo. Imbaraga zo kumezaho imbuto zari mu maboko y'Imana. Akenshi dutegereza Imana kandi nayo idutegereje. Haleluya. Hari igihe wicara ukavuga ntegereje Imana igira icyo ikora, kandi nayo itegereje wowe kugira icyo isohora, maze nayo igakora. Itegereje kuzamura inkoni yawe ugakubita ku nyanja, maze imbaraga zayo zigatandukanya inyanja. Haleluya. Itegereje inkoni yawe gukubita kuri urwo rutare, maze imbaraga z'Imana nazo zigatuma amazi asohoka mu rutare. Iga gukoresha imbaraga za mwene data. Kura amaso yawe ku bantu, kura amaso yawe ku bavandimwe, kura amaso yawe ku bintu utarabona. Tangira kwihaya igihe, urebe ndani, utekereze, ubaze Imana, ese ni ikihe Mana wamaye, ni iki nakora, ni ikihe gihe kiri muri jewe, ni irihe sengesho nakora. Ukwizera kwawe ni igihu. Oh, amagambo yo kwizera aturuka mu kanwa kawe ni igihu. Ukomeze uko bukeye, ni wabona impinduka itarabaho, ariko ukomeze kwatura amagambo y'ubuzima. Icyo ni igihu, gikomeza gitosa ubutaka. Bwamara gutoha Imana bya bindi oh haleluya. Imbaraga z'Imana ziba zihari zitegereje guhura n'ikiturimo. Haleluya. Kuko arabizi neza ko hari imbaraga zayo zikorera muri twebwe. Uzikoresheje neza ukazizamura, ugasobanukirwa ibanga riri muri wowe, ukazamura iryo sengesho, ukwizera kwawe kukazamuka, gukiranuka kwawe kukiyongera, gushaka Imana yawe kukiyongera. Ushobora kubikora umunsi umwe ukabona nta mpinduka, ariko komeza uzamura igihu, komeza ucyemere kizamuke, komeza usenge, komeza ushaka Imana, komeza uzamure kwizera kwawe, komeza ugendane n'Imana, komeza usome ijambo ry'Imana, komeza ukora icyo ngicyo Imana yagushizemo gukora. Niyo ubona kitarafata ishusho, abamwe ishobora kuba business cyangwa akazi runaka cyangwa umushinga runaka, ukumva muri wowe ijwi rirakubwira ngo nibyo Imana ishaka gukora, ukumva ubifitiye n'ubushake n'umuhate, ukumva n'imbaraga, wumva ufite ishaka, ariko ukabona nta shusho bifite. Ndakubwira mwene data, ntucike intege. Iryo ni ibanga rikomeye. Nukomeza ukazamura icyo gihu, imbaraga z'Imana zirahari guhura nacyo, guhura n'ubutaka bwawe. Uko ukomeza kukizamura, ubutaka bwawe, ubuzima bwawe, ubutaka ni ubuzima bwawe, ni urugo rwawe. Komeza gusenga, ni igihugu cyawe. Niturambiriwe gusenga, haleluya, dukomeze tuzamura isengesho kubw'igihugu cyacu, dukomeze tuzamura isengesho kubw'isi yacu, dukomeze tuzamura isengesho kubw'itorero ry'Imana, dukomeze tuzamura kwizera kubw'imibereho y'ingiyi ko yahinduka. Uko kwizera kwacu ni igihu, uko ukomeza kubisohora, imbaraga z'Imana ziba zihari ziteguye gukora ibintu bikomeye. Oh haleluya. Ijambo ry'Imana riratubwira njya mu gitabo cya Yakobo James ibice 5, nibagiwe umurongo, njya ku murongo wa 6 cyangwa hari 16, aza kuhashaka neza. Njya ngo
ni 6 cyangwa 15 tumenyihanganiremo ntabwo ndi bwashome none kubera igihe ariko iryo jambo muri yako riratubwira ngo gusenga, persistent prayer of a righteous man, of a righteous person makes tremendous power available. Oh hallelujah. Ngo gusenga k'umukiranutsi kuhoraho gutuma habaho imbaraga zidasanzwe. Tremendous power makes tremendous power available. Mana ishimwe cyane. Rero reka dukomeze kuzamura igihugu. Buno butaka bwazamuye igihugu, ngo igihugu cyavagayo buri munsi kikava mu nda y'isi buri munsi, ubutaka bugeraho buratoha. Imana imaze kubona bwishatsemo igisubizo bwatoshe, irekura imbaraga zayo, imeze ibiti byose by'igikundiro, iteraho imbuto nziza zinezeza, ishiramo ibiti byiza. Oh haleluya, ishiramo n'umuntu wo kurinda iyo ngobyi. Mana ishimwe cyane. Uribuka Dawidi icyo yakoze? Yarasobanukiwe imbaraga ziri muri we. Yagiye kurwana hanganye na Goliyati. Sawuli bagerageza kwambika Dawidi imyambaro kugira ngo bamurinde, bamuha intwaro, ariko yaraze aravuga ati ibingibi birambangamira nta nubwo mbimenyereye, ahubwo nzi yuko muri jewe harimo igisubizo, ndumva hari imbaraga ziri muri jewe. Asohora ibuye. Oh haleluya. Ukwizera ko yakoresheje aravuga ati ndaguteye mu izina rya Yesu, nkuje je kukurwanya mu izina rya Yesu Kristo. Nta ntwaro zikomeye yari afite, na experience ihambaye yari afite ugereranyije na Goliyati, ariko muri we yemereye igihu kimurimo, yemereye imbaraga zo kwizera zimurimo, yemereye Imana yamenye murimo imurimo, ijambo yamenye yararyemereye, irasohoka rirakora, asohora akoresha akabuye. Oh haleluya. Nugire ngo akabuye niko kishe Goliyati, ahubwo kwa kwizera ko cyari cyatumye ubutaka bwe butoha. Imana nayo yohereza imbaraga ze ziremereza kabuye, kavamo ikibuye kiremereye cyatumye Goliyati igihangange kigwa. Mana ishimwe cyane. Nusuzugura imbaraga zawe, nusuzugura icyo ufite. Ushobora kubona hari kidahagije, ariko ndakubwira komeza ugende, komeza utere intambwe. Niba ari business komeza ujeyo, komeza ubikore. Niba ari isengesho komeza urikore. Niba ari ukwizera ku bw'isi yacu, ku bw'igihugu cyacu, komeza wizere. Nubwo bintu bidahita bihinduka uwo munsi, ariko hari ikintu kiba kirimo gukorwa. Haleluya. Imbaraga z'Imana zirahari guhindura. Ukuboko kw'Imana kwiteguye gutandukanya inyanja iri imbere yawe. Ukuboko kw'Imana kwiteguye gukuraho urutare, gukuraho umusozi imbere yawe. Zamura inkoni yawe. Haleluya. Zamura isengesho ryawe, zamura kwizera kwawe, komeza urugendo rwo gukiranuka. Ibyaguca intege niba ari byinshi, nubiha amaso yawe yahanga Uwiteka. Komeza kwizera ijwi rikuvugiramo. Haleluya. Imana iri kumwe nawe. Ijambo ry'Imana riratubwira muri Yesaya 60 ngo haguruka ngo byukuri abagirane, kuko umucyo w'Imana urakurasiye. Uwo mucyo w'Imana uburashe urahari, wakurasiye, ariko ukeneye kuzamuka ugahuzwa n'izo mbaraga z'umucyo w'Imana. Haleluya. Ubwiza bw'Imana, ubwiza bw'Imana burahari, umucyo w'Imana urahari, gukora kw'Imana kurahari, imbaraga z'Imana zirahari ziteguye gukora. Oh haleluya. Ariko zitegereje wowe ugira ikintu usohora, ugira ijambo ryo kwizera uvuga, ugira intambwe utera, ugira igihe wemera gusohoka. Oh haleluya. Hagira ikintu utangira, ishakemo igisubizo. Igisubizo kirahari, kiri muri wowe. Ndashaka kukubwira muri aka kanya, utaraba kugendesha amaso yawe mu bandi gushakisha ubufasha hino no hino. Banza urebe ndani muri wowe, itangiriro ry'ubufasha bwawe, itangiriro, imizi y'ibitangaza byawe. Oh haleluya. Imbaraga zikora ibyo ushaka ku Mana ziri muri wowe. Hanyuma uzizamure, zihure no gukora kw'Imana, zihure n'ukuboko kw'Imana, zihure n'umucyo w'Imana. Oh haleluya. Imana ibamera umugisha cyane. Ndizera ko hari umuntu ufashijwe n'iryo jambo. Ndasenga ngo Imana igira abantu ihumura amaso muri aka kanya, cyane cyane muri iki gihe turimo. Abantu benshi barimo gucika intege, abantu benshi barimo kurambirwa, ariko ndashaka kukubwira ngo haracyari ibyiringiro. Imana kuba ikikuretse kubaho muri iki gihe nk'iki, hari impamvu. Irabyizera yuko ufite ubushobozi muri wowe buhagije bwo kubeshaho kandi ugatsinda ukanesha. Haleluya. Imana yacu iri kumwe natwe, yaradusezeranyije ngo ntabwo izadusiga nta nubwo izaduhana. Reka tuyinambeho, reka tumenye iki tubwira, reka tumenye iki dushakaho, tugikore. Irahari kuturwanira, irahari kutuneshereza, irahari kudutsinda
kugutsindishiriza n'ibihe nk'ibi. Oh haleluya, reka hagire umuntu usubizwamo imbaraga. Ntabwo uri wenyine mwene data, ntabwo Imana yagutaye, ahubwo irakwizeye cyane. Yobu ibigeragezo yaciyemo si uko Imana yamwangaga, ahubwo Imana yari yizeye cyane. Yaravuze ati umuntu wanjye ndamuzi, nzi uko namuremye, nzi ibirungo namushizemo, ndizera neza yuko iyi mibereho, ibi bibazo, ibigeragezo ari bubutsinde kandi atari bunyihakane. Niwihakana Imana mwene data, yarakwizeye cyane, izi ko ushoboye. Uzi impamvu urimo guca muri ibyo bintu urimo gucamo? Niba uri umuntu wizera Imana, ugendana n'Imana, ukibaza se niba Imana inkunda kubera iki yemerera ibingibi bikangiraho, nuko izi neza yuko muri wowe harimo imanga ryo kunesha. Yabizi neza yuko inkoni y'ubutsinzi iri mu kuboko kwawe, ahubwo yimenye, uyirebe